Ni stade yubatse mu kagari ka Barija mu murenge wa Nyagatare ikaba ifite imyanya 3500 yahicara abantu batwikiriye no mu mpande zayo bicaye neza. Ikuyemo ikibuga cy'umupira w'amaguru n'ibindi bibuga by'imikino y'intoki nka volleyball na basketball. Ni stade busanzwe imaze imyaka ibiri yuzuye yubaka ryayo rikaba ryaranihutishije ishyirwaho ry'ibindi bikorwa remezo birimo imihanda ya kaburimbo n'amatara ku mihanda. Byose byerekeza aho yubatse ariko ibyo byose bikaba binaza bishamikiye kuri gahunda ngari yo kwagura umujyi wa Nyagatare aho imbaga y'abaturage benshi bamurikiwe ku mugaragaro stade bagashima ko babonye aho bidagadurira banava no mu bwigunge. Ni ibintu bikomeye cyane gihe umaze iminsi muri kino gihugu stade zarebye mu gihugu. Yari stade amahoro na stade Nyamirambo zonyine ariko biradushimisha bikomeye kubona buri karere kose gafite stade nk'iyi ngiyi. Umwihariko w'iyacu stade navuga ngo ni ihuriro ry'abantu ihuza abantu n'ibirori nk'ibi byabaye abantu bakagira aho bahurira babonye n'abayobozi bacu b'intara umuyobozi w'intara ko hari n'abandi bayobozi bose n'abaturage bose bari bahari kubera stade kubera ko dufite aho duhurira. Reba nk'abantu bangana gutya baragera mu 15,000 uyu mujyi wa Nyagatare biragaragara ko ari buteze imbere baragenda bagura ibintu ibyo kurya ibyo kunywa urabona hano hari imurikagurisha ibintu byose biragurwa n'aba bantu. Uyu munsi ni umunsi w'ibyishimo ni umunsi w'umunezero ni umunsi utigeze ubaho muri Nyagatare ni umunsi Imana yateguye Nyagatare Nyabihanga igorogota bagiye kuyiduha ku mugaragaro. Iyi stade bayandikaho perezida yitwa Shimwa Paul nitwe Gorogota yitwa Shimwa Paul warakoze stadium imamo y'Imana. Ubuyobozi bw'akarere ka Nyagatare bwiteze ko uretse gukura mu bwigunge abaturage b'aka karere ngo iyi stade izanamurika impano z'abakiri bato. Aha rero hakaba ari naho umuyobozi w'intara y'Iburasirazuba Gasana Emmanuel ahera asaba abaturage gusigasira iki gikorwa remezo. Mu mateka ya Nyagatare bifite icyo bivuze ko aka karere ka kari kari inyuma ariko ibikorwa biragenda byigaragaza aho tubona inganda aho tubona za stade aho tubona ibikorwa remezo byo no hino urabona ko kuko kwibohora twabigezeho kandi turakataje imbere bisigaye ni ukubisigasira no gukomezamo inzira yo kwibohora ku bindi bintu cyane cyane muri cya cyerekezo cyo kuvuga ngo umuturage wese akomeze agire amahoro agira iterambere n'ibintu myiza. Uku kumurikira aba baturage stade yabo yanakomatanyijwe n'imurikabikorwa ry'akarere ka Nyagatare gafatanyije n'abafatanyabikorwa bako mu iterambere ahantu abaye n'imikino y'imiyoborere myiza mu byiciro by'abari n'abategarugori ndetse no mu bagabo haba n'umukino wa gishuti wahuje ikipe ya Sandres FC ndetse n'ikipe ya APRC warangiye ikipe ya Sandres FC itsinze APRC ibitego biri ku busa. Maurice Ndambaje, Televiziyo y'u Rwanda mu karere ka Nyagatare.